uri mubano uhura n'ibibazo kandi ibingibi ni ibintu bisanzwe mu ngeri nyinshi z'imibanire ya muntu. Imbaraga z'umubano ntiziba mu kwirinda ibibazo, ahubwo ziba mu bushobozi bukomeye cyane bwo kubyitwaramo neza ndetse no kubisobanukirwa. Muri iki kiganiro turasuzuma zimwe mu ngorane zihuriweho n'abakundana, tunarebera hamwe inama z'uburyo butandukanye bwo kuzitsinda mu buryo bw'icyizere ndetse no gusobanukirwa izo mbogamizi. Iki ni ikiganiro Ruganze, mukurikirana hano kuri M250 TV. Uno mutsi wa none tugiye kurebera hamwe uburyo bwo guhangana n'ibibangamira imibanire, mbese uburyo bwo gutsinda inzitizi zibangamira urukundo. Yewe kusenyereje kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire psychologist by ikaze. Ingorane ya mbere ni ukudahuza mu itumanaho. Kudahuza mu itumanaho ni imwe mu mpamvu nyinshi zitera ibibazo mu mibanire: kutumvikana, kutavuga ibintu uko byumva, imikorere idahwitse mu itumanaho bishobora gutuma habaho icyuho hagati y'abakundana. Uburyo bwo gutsinda ibi ngibi, shyiraho itumanaho rizira uburyarya kandi rishingiye ku kuri. Tegera amatwi mugenzi wawe kandi wumve ibyo avuga, ndetse umwereke ko wamwumvishe rwose. Koresha inyito njyewe aho gukoresha wowe mu kugaragaza amarangamutima yawe utitwaje kuregana. Sobanukirwa kandi neza ibyo mugenzi wawe avuga kugira ngo wirinde guhubuka cyangwa se kwibeshya. Imbogamizi ya kabiri ni icyizere gikeya. Ubusanzwe icyizere ni urufatiro rw'umubano mwiza, kandi iyo cyasenyutse bitera guhangayika, gushidikanya ndetse no guterana amagambo hagati y'abakundana. Gusa hari uburyo bwo kubitsinda. Garura icyizere mu buryo buciye mu itumanaho ryubaka kandi rizira uburyarya. Shyiraho ibyo mwemeranyaho ndetse n'imipaka izwi neza. Gukora ibikorwa no gusohoza ibyo wahetse nabyo ngo birafasha cyane. Shaka kandi ubufasha bw'umwuga niba ikibazo cy'icyizere gikeya gikomeje. Imbogamizi ya gatatu ni imbogamizi z'ubusabane. Impinduka mu busabane bwa mbere cyangwa se mu kumvikana mu byiyumviro bishobora gutuma umubano ucika intege. Imyitwarire y'akazi, stress cyangwa se ibindi bintu bishobora gutera ibibazo cyane mu busabane. Hanaho hari uburyo bwo kubitsinda. Mwimike igihe gihagije cyanyu mwembi, muganire ku byifuzo by'umutima n'ibyiyumviro byanyu, ugerageze gushaka uburyo bushya bwo guhura mu byiyumviro ndetse no mu buryo bw'umubiri. Bakumwe kandi na mugenzi wawe mu bibazo bye ndetse no mu byo yaba yakoshejemo, ntumutererane. Imbogamizi ya kane ni ibibazo by'imibereho. Ibibazo by'imibereho nko gushaka amafaranga bigoranye, imvune z'akazi cyangwa se imibanire mu miryango itameze neza bishobora kugira ingaruka ku mubano wanyu n'uwo mukundana. Mukorere hamwe mukemura ibibazo by'imibereho yanyu, mushyireho intego zisangiwe ndetse n'imyitwarire yo guhangana na stress. Mwiyiteho ubwanyu mwembi nk'abantu ndetse nk'abakundana. Mushake kandi ubufasha nko kugana kwa muganga cyangwa se kwihugura igihe bibaye ngombwa. Imbogamizi ya gatanu ni ukutumvikana ku gaciro n'intego zanyu. Kutumvikana ku gaciro k'ibanze cyangwa se intego z'igihe kirekire bishobora guteza amakimbirane hagati y'umubano wanyu. Gusa ibingibi nubwo bigoranye, nabyo bifite uburyo bwo kubitsinda. Ugirane ibiganiro ku gaciro ndetse n'intego hamwe n'ibyo mugenderaho, mushakaho mwahurira kandi mukomeze ibibahuza. Mwibande kandi ku gaciro mwembi mugenderaho ndetse n'inzozi zanyu z'igihe kirekire. Mujye mwemera kandi guhindura intego ku mpamvu y'umubano. Ibi byose bizarushaho kubafasha. Ikintu cya gatandatu ni ukubura kunezerwa cyangwa se kunezezwa. Kumva utanezewe bishobora guteza urwango n'akaduruvayo hagati y'abakundana. Gusa nabyo hari uburyo bwo kubitsinda. Mushimirane kuri buri kimwe buri gihe. Mwizihize kandi musangire sinzi zanyu. Mukore ibikorwa byiza n'impano zitunguranye. Mugaragarizanye amagambo meza n'ibisingizo ku bw'urukundo rwanyu. Byose bizabafasha kongera ibyishimo hagati yanyu ndetse munashyira imbere urukundo rwanyu. Imbogamizi ya karindwi ni uguhuriza hamwe ubwigenge ndetse no kuba hamwe.
guhuza ibikenewe by'umuntu ku giti cye n'ibikenewe ku mubano usanzwe biragorana, ariko hari uburyo bwo kubitsinda. Shyira itumanaho rishimangira iby'umuntu akeneye ku giti cye. Teza imbere ibikenerwa n'umuntu kandi mushyigikirane cyane mu bikorwa byanyu mwembi. Mwitondere igihe cyanyu mugira mwembi mwenyine kandi mugira intego musangira. Mwemere kandi ko kugirana ubwigenge ndetse no gufatanya ari ingenzi cyane mu mubano. Ndimo ngana ku musozo w'iki kiganiro. Gutsinda ibibazo by'umubano bisaba kwigirira icyizere, itumanaho rikora neza, umuhate ndetse no gukomeza kubaka. Buri kibazo burya ni amahirwe yo kwiga byinshi kuwukunda ndetse n'uburyo mwahura mugahuza. Mu guhangana n'izi ngorane, kubaka icyizere ndetse no gusobanukirwa ibibazo, abakundana bashobora guhangana n'ibibazo byabo kandi bakagera ku rundi rwego rufatika cyane uzira amakemwa mu mibanire yabo. Mwibuke ko urugendo rwo gutsinda inzitizi hamwe ari igice cy'urugendo gishimishije ku mubano urambye kandi unejeje. Iki ni ikiganiro Ruganzi. Mugikurikirana hano kuri M250 TV. Nimba wadukunze, kura like, kura subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugenda tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Ukeneye kutwandikira ari igitekerezo, inyunganizi cyangwa se ikibazo, twandikire muri comment. Hanyuma ndabibutsa ko hano tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe, aba therapist cyangwa se no mu by'imibanire. Ukeneye kugira uwuvugisha, twandikire unyuze kuri address tuba twatanze. Ushobora yewe no kuduhamagara. Njye wakusanyirije ibingibi kandi wabibagezagaho, ndi Muhire psychologist, naho ubutaha mu kindi kiganiro.